nabanze bose batwika mu bavanga mu bakomeye mu gihe wa Kigali ubuzima wabayeho urabukomeye muri America cyizwe nkazwe twatufite abagabo b'abazungu se batwitayeho batukoze batwusinzi cyangwa katusoinga amavuta katusiga katutobeka ikase ko ni igicucu cyanye ndamwitungiye naze ko nane namushira buryo inzanga araho zibika you know uri bazi kutahiya kureba cyicara bige rero kuko Kigali zabigisha cyane mu bantu ziko wababariye mu bantu bose abuzi ko wababariye muri bose kuvuze ngo nyungu nambariye nani kizongera numva ngo haracyari makara igeze burundi fatuye he muco wikirundi mugabo nikindi ndakindakiyaga izingizi ni made in paris urikona ko urikona cyangwa ubanze ukore $1500 nokora ngo ubanze ukore umvereka $1500 umuntu bakwatatse ari inshuti zawe zari inshuti zawe magara cyangwa se abantu bafashaga cyangwa se abantu wagiye baranaga nabo mu buzima bwa urakoze icyo kintu cyakwigishije iki mu buzima byangiye ndabese nawe uri kumbona hano noya ndi kuvuga ukuntu bakwatatse bakuvuga ibintu bavuga ngo nuzagaruka kuno erega abo ngabo barakenye ni ishyari n'iryo ribakoresha n'iryo bavugisha ubukene urakoze hajya hari umuhungu witwa Mani DJ Duriza aravuga ngo ngikibazo cyanyu ngo murakenye aba yubuzima musanzwe nkubwo abandi nyine buciriritse so nese umubona gute Kigali umubona gute muri America nyine tujya tubonana muri Kigali mubona nyine posting agahene eh ni abereka nyine ibyo mushakure none se don't choose live nini yanyize cyangwa urajya umbaza najya nkubaza ndagufatira oh okay nese yo rava ana imfura ah nyine uranyikiriza umezitege uzamena iki hari cyose sindi umushefu icyo genze aguteka nawe twigendere Eric se muhungu umeze gute ndaho ndakomeye amakuru yanyu ni meza umwiru mwinshi umwiru mwinshi cyane amafaranga no banyita amata uri kikumbwira uburyo uri amata yes nkuko bisanzwe byakabise bitugwira mbabwire gute ibyago bize bitugwira ibyo oh I know that's so sad I'm so sorry guys ba swagaze banze zigaruke neza banze ugaruke muri mudu kuntu warumeze babaye ukwera ko inzi kano kamera zihenda pe I'm sorry guys akundi bibaba kubibabayeho kwashib urumugandi mu Rwanda eh wabonye ndi iki sha nago ari mu Rwanda kandi mu Rwanda ushingira kuki ushingira kuki ino wabyinyi nabonye urumugandi wa nyawo urumva navukiye mu Rwanda ariko nkorera Uganda ah nicyo nashaka kubaza ariko ndi umunyarwanda papa wanjye ni umunyarwanda mama wanjye ni umunyarwanda ariko nakoreye Uganda ariko kugura umuganda umuntu aba umuganda ariko yavukiye mu gihugu runaka njye nuba navukiye mu Rwanda se ndi umunyarwanda ufite imico y'imigande kubera ibintu nyine nabonye kubera ibintu niboneye ari urumva njye urumva meze nka kamera uruvura ruze aho bigeze nyine bitewe na nanuza na na vibe hari mita ngira wa muco wawe kuri bitewe n'ukuntu habaye ugeze burundi fatuye he muco wikirundi mugabo nikindi ndakiyaga umaze iminsi urwaye shamaze iminsi ndwaye n'umunaje ndwaye nango nako vibe zagabanyutse shazaganu maze iminsi ndwaye malaria at this second time in 3 months ndwaye malaria narumiwe urumva atari ikibazo kibazo hano tuyari imivu hambere ko nayari hari kandi ari numu the things is banza nyene urukingo rwa malaria se rubaho muri Afrika rwa malaria turumva rwabura rwanda twiga mu Rwanda ntago rwabura abandi wenda rwabura rufashe warufashe gise ubona atari malaria igenda uri malaria igendera okay so buranyenza ya kuri RBC kubaza imana cyo akubona cyabakandangira abashaka kuza gusprayinga imiti ica malaria barahari abo ndabashya kene bitari ni no uko hano nuye nuranye n'ikiyaga I think ari cyo kibiza tuyaga nice hano nuye nyine tuyaga nyine oya turi kuri bose babireba nako nakubwira ariko hano nuye nyine okay niwe ni hafi y'inyange ubwo wahamenye inyange industry so hari kiyaga kiri kandi ni nyinshi abantu ni ntabwo bahamenye bisamo nako byahamenye eh so ubwo bazi twafite abasekete babakubita uzi gufite abasekete muri video tubona nta barimo mwabona gute se bose iyo ufite secret ntabwo igaragaza kuri public aha nyuma y'imezi menshi uri Kigali Kigali imezi ite Kigali kumera iyi Kigali iraryoshye use ndakubwira gute nahere ukuntu naje nambaye urebe inkweto zanjye ayo se namafaranga rubivito zizino zanjye zandize ku muteremoko hariho na signature izindi zandize muri Paris nawe zandize yanyi mwambaye imiso gisibingana n'urutoki izi ngizi ni made in Paris uri kubona ko uri kubona cyangwa ubanze ukore $1500 nokora ubanze ukore umvereka
Abanyarwanda twaribohoye twaribohoye ubwo si tuvanije ariko biboye kuri batakuniga na miliyoni dia biterwa urumva ni ubutu yari akumuterema kunyabugogo bazakuniga of course ni ubutu razanya za nyamirambo hano yaciritse what you expected kukuniga si wanje kwagera nuko dusanye gahunda utadufanye gahunda you cannot access the premises ubwo nuko vanga ntugo na muntu wagusura utamwemeye urakoze abavumbye nako babemeye abavumbye baremeye ariko bakabanza bagahamagara tukakora plan kuko nango burigemba ndi mu rugo nicaye ntegereje abavumbye igihe ufite nabakitse mutakine abantu n'abavumbye abakitse ndabankunda urumva by the way urugo n'urusurwa n'urugira abakitse yes abakitse ndabagira nkunda abantu yes urutagendwa n'ibindi bindi ugaruka I Kigali waje wisize insenda ushatse kuvuga iki ni waje warakaye cyane uri gukubita ibiti n'amabuye byose urimburanye nta muntu numwe ewana mvugisha se Oya na muntu numwe nyine ubabarira. Gutese. Abantu bari muri dega yose abantu buziko bagiye bagira ikintu bakuvugaho nabi waraje. Ese bundi bari ko nanumwe nyine umva ivuka. Ese bagiye. Urakoze. Urumva nyine bategeje ko ngo tuba muri zanzu za kimisagara ngo zihumbi 5 ku kwezi by'amanyarwanda barategeje baraheba. Bari bazinga urapfuye. Bibikira ndenye first class ngiye Dubai muri shopping. Bakira amanya mfashe business class ngiye Kampala. Kwa kane sho ndi ngiye gusura mama muri Kenya. Bari bazi kutahiya. Kure bara cyicara bige rero kuko Kigali zabigisha cyane. Mu bantu ziko wababariye mu bantu bose. Abuzi ko wababariye muri bose. Kwa vuzo ngo nyungu nambariye nari kizongera nuva ngo haracyari makana. Sangiye rero singira inzika bose narababariye. Bose narababariye ahubwo we forgive but we don't forget. Turabare ko nango twibagirwe. Bakakona nakumvise. Yes. Now, but you remember, Kuko, Tetra, Tizuko, I hope I'm sorry. Sinibagirwa ko icyabaye nyine tutitaye ko wavuze ukuri tutitaye ko ari cyo byagenze gute na gute dufashe tubwire ngo case yanjye ni gutya no abantu bababwiye gutya kora abantu benshi batanamenye ngo banabisobanuye batagukurikiraga ku mbuga shafa case imeze gute shafa case nyine z'abantu ibintu bakwatakiye ibintu bakuvugagaho byose nsi nawe uri kumbona hano Naye ndi kuvuga ukuntu bakwatatse bakuvuga ibintu bavuga ngo nuzagaruka kuno Erega abo ngabo barakenye ni ishyari ndiyo ribakoresha n'aryo bavugisha ubukene urakoze hajya hari umuhungu witwa Mani DJ Duriza aravuga ngo ngikibazo cyanyu ngo murakenye ugarya nawe iyi yavuga rye nese yavuga shonje shonje ntiyabivuga so the things is ngiyewe nanzika ngira narwango ngira ni izina ry'Imana nanzika pe ndakunda abantu nuko hari numwe muri bo pe tujya duhura mu tubari mu ma campaign mu biki nango mvuga izina ariko nje maze gutera nawe nka gatatu vuga ati hello amakuru bite wandaya bite wa mugore we ariko disa kanca kirukanka abafite isoni shako rege kuvuga ko umukobwa nanga ruko ufite kitsina cy'abakobwa Shano kubona umuhungu twaguhita umugore cyangwa umukobwa ntabwo bishoboka oya biterwa biterwa erega agenda se nge sinzi icyo kuri iki ntabwo bishoboka oya ukurikiza iki uvuga ko bidashoboka nese uri iki nge n'umuhungu n'umuhungu singira ko uvuga ko ari umuhungu ndabimbona ubuhungu bwanjye okay urakoze uri iki urabona ndi iki nge n'umuntu uri umuhungu okay ubwo nyine twese umuhungu nyine ubwo nyine ubera ko ndi umuhungu ubwo ndi umuhungu twese umuhungu man which is good twese umuhungu man which is good kikomereza muri abantu mu bantu bababariye cyangwa abantu wigeze guhataho witwa kasuku ubona wabonye muri kumwe
Because when you church and the Mintun, you know, it's a conan, I'm sure I would be in Zanga, a host of Vika, you know. But I'm one auntie, I said, I'm going to take his story not quicker. You know, I don't come for 2 months, you know, come share, I don't know, I'm going to go to come share, I'm going to be in a church. So, because when I wasn't standing in our way, I'm at Quika, no car, no Tommy, and you know, sometimes I didn't choose Kanda's of gain, just so no one to come and you're not making it. So, I have to forgive him. Ako was a woman, America, a woman, you mutako catch a holy kid. Inde uram hungu kasuku eh abuzima bwe eba bumeze gute aba yubuzima musanzwe nkubwa abandi nyine buciriritse so n'iso umubona gute Kigali umubona gute muri America nyine tujya tubonana muri Kigali mumubona nyina posting agahene eh ni abereke nyine ibyo mushakure neneze kandi muri America abagize gutya ereka sikasuku gusa nabanze bose batwika mu bavanga mu bakomeye mu gihe wa Kigali ubuzima wabaye ho urabukomeye muri America cyose twinka twese twafite abagabo bazungu se batwitayeho batukoze batwusinze cyangwa katusoinga amavuta katutsiga katutobeka ariko urasa neza rwose abantu usanga babana nk'abana 10 mu nzimwe eh nokuri kw'Imana bagerekeranye umwe hariya heje abanzi tuzi hakurya hakuno muziki dia cyose we na 2024 tangiye kubasira muri ariko before byari bikome ngo ndaza kwata kumwe cyangwa wundi ariko the truth abo tuzi abo muzi abo tuzi abenshi baba bagerekeranye dia nani umuntu ubase hari muri America aka dusatumesha abantu banyibasira oya ntabwo bakwibasira twese kuvuga the truth twese turi kwizera ivugira ibintu biri hari n'ubuzima babaye ariko bazi Kigali gina ako se uzana nabaganga Las Vegas Nevada umuji dream of everyone in this world, not even in Africa. We know it's a dream of Las Vegas. Las Vegas know how the best club in the world. Las Vegas know how the best hotel in the world. Las Vegas know how the best casino in the world. No, mafaranga rirwa nyine mu no even concert best concert in the world ba Celine Dion ba Katy Perry ba 50 Cent ba Lick Loss ba some residents in Las Vegas nje nabagara muri neza strip from city center to my house 70 minutes driving so very very class trash you are rich na umdi rich byo cyose nari kwera wenda umugabo wanje ariko I'm thankful and grateful akanuka kamemo rujye mwibukiraho nubwo wenda Karumwe kiraho yanyitaga Bubu Head naye amwita Bubu Head tugasera ariko tukanyara tukisubira Bubu Head ubivuga Bubu Head nyine ni nkakazi ngakako kukitsana nk'abashire nyine Bubu Head nyine rwose no kimwe byanjye mu Kinyarwanda mu Kinyarwanda umugabo wawe ni mara kwita igitswe kinini Bubu Head niko kano mwibukiraho cyane mwibukira ko yari kind romantic ari umuntu udakunda nonsense family yewe nubwo ari abazungu ye bazanaga nonsense yo gushaka kuri discrimination uko ndumwirabura kick them out akatabiruka mugabo wawe yaragukunda atankunda sinamuryoheje mwese yubona narubatse urugo rugakomera muri America nkabaho neza nkajya mu Rwanda nkabaho neza nuko nanze gukora urukubaka urugo yarabiteganyirije urugo rwariteganyirije urugo rwateganyije cyangwa nanze kubaka uruzi no gukora ari nuzi no gukora cyane si n'urwo gusa nanye narakoraga hard working nari ndi assistant manager nyuma baza kumpromoting kuba branch manager urumeze neza kuko imodoka waguraga zo imodoka urakoze cyane hariho n'amazina yanjye cyangwa ibintu mu Rwanda waguza agapurake kawe sha hano mu Rwanda sindabaza ukuntu bimeze ariko birahenze numva ngo ni ebyiri ebyiri gusa se sinazitanga ni make nzakuri Rwanda Revenue kubaza ufite ibintu byinshi byo kugira Rwanda Revenue ni rura ni rura eh nzaya kubaza no si yose ni Rwanda Revenue n'ubundi ni bimwe eh okay aho mbizi twigarukira Kigali amafaranga ufite n'ubuzima uri kubaho I Kigali uri guspending amafaranga angahe ku munsi sha ku munsi biterwa naho naho na turacyari mu mibyizi mu minsi mibyizi cyaza nka mu minsi mibyizi yano vubuzima nyine bwo muri Kigali ngai mu minsi mibyizi amafaranga spending ku munsi naje guha cyangwa just diary ku munsi wa wagenzi wose karangira nk'ibihumbi 60 y'abanyarwanda weekend rero weekend gatana amafaranga usohora nangahe nka half million cyangwa million biterwa naho wasohokeye amafaranga uracyafite ri ufanda cyafite kandi usoka kwa gatano amafaranga nangavuga amafaranga nanga babandi bajugunya gutya hejuru mu birere bakajugunya ntango biyabivuze ko bafite amafaranga hano abantu muragendana ubundi amafaranga iyo afite yakoresha ibikorwa bucece wicikeye ibikorwa bikivugira apana ngo uratera inyoni hoya
ubwo hari ko gatanu gusa nuko gatatu nibwo ni nk'eshatu mu muri weekend ako nyakubye byatewe na watsoke n'ese ni urumva rige twe dufata nk'umunsi twabate okay uyu munsi petit déjeuner na hotel ngo ni breakfast ranch Marriott dinner Mille Collines none wava ukatujya nka boho ukare ku rumeze bava boho kimirwa katujya Rio du Vin cyo kiro kava Rio du Vin ukaitwe wende uvuga ati okay derrière divin. Twaje dusoreza wenda nka teyamo. So wewe cyo giye so abantu bagiye uri kubere kubashinkira amenyo bakabasekira ngo agwire champagne. Urakoze. Akunwa ibintu bihenze. Nese ni mwe champagne mwe 250. Champagne mwe ndorugira mu wetu. Nwo cyo champagne wanyago hari ya 250. No, iriya nanga ari 250. Iriya ni 150 I think. Kandi wayinwe wenyine. Bina nkwenyine ako nabo nabimaze kwako. Navanga na citron kwa ko na inanwe amini na ndi commit Eric se mungu abonye umukunzi mushyashya se cyango aracyarahara cyari singo sha ndacyari singo cyese no metse nyine umugabo wangiye kuri nambaye iyo yavuye mu Butaliyane ni zahabu ni diamond ho na stone no se bona ubugenda ni bibintu ubugenda ni bibintu mu muhanda akwa kigaru ratekanye umuha erege kigaye bimeze neza sinze iyo yemvuze ngo babashikuje ibintu cyababibye sinze abantu babyavuye uko twe bantu duca umutekano umeze neza ari nandi kukubaza ku kintu cy'umukunzi mushyashya sha nawe haro wamboneye nta muntu usaba warakunze muri no mitsi ngo sha ni benshi bambe ngo ariko abahungu b'ikigari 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 abenshi bashaka amafaranga kuruta urukundo urasura mu muhungu se cyangwa urafasha ku mukobwa yego urumva cyaka iki urambana gute ndakubaza sinza I don't know ndagushimiye cyane bwana Eric murakoze thank you cheese thank you pop the choice live